Ni mu gihe hashize igihe gito haguye imvura nyinshi ikangiza bikomeye cyane imwe mu mitungo y'abaturage ndetse bamwe bakahasiga ubuzima. Kuri ubu bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Kicukiro baravuga ko bahangayikishijwe n'amazi aturuka mu ruganda rwa Bralirwa abasenyera ibikorwa byabo. Ngaha dore reba nuko ari umucanga tuhita ku mucanga. Iyo haba handi tuba twarashize. Ta hari igihe batabivuga se turabivuga bakaza bakareba bakigendera. Iyo imvura yaguye hose niyo yagwa nk'ibitonyanga nka bitatu barayarekura. Turaceceka twakora iki? Abaturage twaramenyereye batwebwe aho amazi anyura, reba imifuka nshyira aha, reba iki nshyiraho ibitaka ngo abantu babone inzira, ariko aruzura ukagira ngo ni ruhurura. Ndakwereka hariya ukuntu hameze, harimo ubutiyo bagiye bohereza iyo babonye akavura gake ayo mazi yabo baramena. Babawe barabizi n'umukuru w'umudugudu arabizi. Baraceceka bakavuga ngo leta ntizabishobora ibintu nk'ibyo, natwe tugaceceka. Bizashoboka imvura ko igiye kuzagwa nyinshi. Iyo kuri Noheli ya ntabwo twaryamye, twaraye duhagaze dutya tureba amazi ya Bralirwa biramanuka birarenga biza byiruka yabaye menshi. Abaturage baganira na BTN barakomeza basaba ko aya mazi ya Bralirwa yafatwa n'uruganda aho kugira ngo azajye yoherezwa mu gihe cy'imvura ajye gusenya ibikorwa remezo by'abaturage. Ntacyo twasaba, turasaba Imana. Ubundi si imvura yari isanzwe, tuhamaze imyaka mike. Twaravuze turacoka. Hariya ahagana hirya aho bashonera inkweto, ngira ngo urahabona ikintu cy'igitiyo babomoye. Abari muri aka gace nta mazi ahagera, babomora ibyobo bashyiramo amatiyo akamanuka akagera iruhande rwa Bralirwa, ariko twebwe hano ntacyo badukoreye. Ku murongo wa telefoni twavuganye n'umuyobozi w'umurenge wa Kicukiro Murebwa Irere Alphonsine, adutangariza ko iki kibazo bakigejeje kuri Bralirwa ndetse ku munsi w'ejo bakaba bazahura n'abatekinisiye ba Bralirwa bakakigaho bakareba ukuntu bafata aya mazi. Icyo gihe hari mu gihe cy'imvura n'ubundi twejeje enjeniyeri akorana n'abatekinisiye ba Bralirwa bareba ibibazo byasohoke iwabo barabikemura, ariko iyi mvura ejo ubundi ariyo batubwiye ko yongeye gusohoka ari menshi. Uyu munsi rero abageze kuri tere bambwiye ko hafi dutiyo tw'ubuhumekero bw'inkuta za Bralirwa bakeka ko dushobora kuba duturukamo amazi y'imvura yego agahura n'andi yava mu kirere kubera ko hari pante yakamanuka mu baturage. Ariko twavuganye na Bralirwa tuzahurirayo kugira ngo turebe neza indani muri Bralirwa uburyo bwabo bwo gufata amazi. Tuzi ko bayafata bakanayatreta, ariko turaza kugifata nk'ikibazo kiri special kuri uyu muturage turebe ko koko amazi ava muri Bralirwa agera ariyo ageriwe. Ibi bibaye mu gihe ikigo cy'iteganyagihe Meteo Rwanda cyatangaje ko muri ibi bihe biri kuza ikirere kizagaragaramo imvura nyinshi ndetse ishobora no kwangiza ibikorwa remezo.